Gut, dass wir hier gehen. Die Danke ist ja in Wachstum dazu. Tubahe ikaze mu kiganiro cya Minisiteri y'imicungire y'ibiza n'impunzi muribonera ubukana ibiza by'imyuzure bushobora kugira ahangaha ni ahantu amazi yo mu myuzi itandukanye agenda ahurira akagenda asandara mu bikorwa by'abaturage akangiza ibyo bikorwa by'abaturage birumvikana akaba yatwara ubuzima bw'abantu ndetse akaba yanakwangiza ibikorwa remezo bitandukanye muri iki kiganiro rero tujye kurebera hamwe ibyabaye igihe amazi aturuka mu birunga ndetse no mu misozi yaje akangiriza abaturage ibintu bitandukanye tunareba ariko inama tugirwa zitandukanye zadufasha gukumira ibyo biza bitaraba ikaze mu kiganiro cyacu abatuye mu karere ka Nyabihu Musanze na Burera bibasirwa cyane n'ibiza by'imyuzure bavuga ko hari n'igihe nta mvura iba yaguye aho bari cyangwa se yanagwe ikagwa ari nkeya ariko bajye kubona bakabona amazi aturutse mu mashyamba no mu birunga ajari menshi akabateza imyuzure imvura yatangiye kugwa nko mu masaa 8 z'ijoro iragwa noneho bugiye guca dusanga amazi yuzuranye hano hose bitewe no mwishyamba yari yatangiye kugwa kirikare hari gihe biboneka iyishyamba ryagiye mu amazi ariko ubukuza gutyaho byatubereye impanuka natwe kuko byaje birenze kuntu byagenze twabayeho bwa mbere noneho susiraza je rero baravuga ngo nukuzana imashini iradutera turimuka tujara mu gasoko Una baravuga ngo nukuzana imashini ngo enda niyo yahashobora. Imashini barayizanye itindikana n'ibitaka kangare. Baravuga ati nta izongera gutera. Nuko. Ubwo rero turavuga tuti bwo turi mu gasoko kandi susa bakabamaje kuyikora katugaruke mu nzu. Noneho tugarutse mu nzu tugiye turayemo nka gatatu susa biragarutse. Iyo bije bibagara kangare kose dore hano nta mugazo gwari guhari. Irazikora umugazo ubwiraza rero yaturanya hano imaje kwaturanya hangaha rero ihitima nukaguca aba bose bari muri aya mazu hano umucyocuro araruraha n'umukazana we ubwo twabonyije duhita duhunga tuvamo turahunga turiruka tuja ku muhanda ubwo rero nkigera ku muhanda abantu barambwiye ati inzu yawe yasenyutse yagiye hasi ubwo nta kindi nakoze navuze ngo yasenyutse ntago ndasubirayo ubundi hara ku muhanda yewe byabaye ari nko mu masaa yine saa 3 saa 4 tubona amazi arahisaza aturutse mu birunga ari menshi ariko twe twavuye no mu rugo nabana bari bariyo ugahiya akigera mu rugo ibyo biri mu nzu byose kuvuga ngo byose amazi yarengeye inzu zose byose biratemba izo nta zagiye hasi ariko ubuntu kuvuga ngo nk'izubakishwe nk'amatafari y'inkarakara yunyungwe agarutse n'ubundi zahita zigenda zose ibi bintu mubona ngaha na amazi aturuka mu birunga kirunga cya Karisimbi amazi aza akagera hafi y'umuhanda wa kaburembo hari akantu ka deviation kaba gahari ayo mazi yaruzuye arenga kanalizasiyo yakozwe na Strabag yambukiranya mu mbago z'akarere ayo niyo mpamvu muyabona hano yarabaye menshi imigezi yobora amazi aturuka mu birunga harimo umugezi wa Muhe wa Rwebeya, wa Susa, wa Kansoro ndetse n'iyindi. Mbere yuko yamaze aturuka mu birunga zari menshi, wari habanje gufatwa ingamba zo kugabanya umuvuduko yayo bayatangira. Gusa ngo kuri iyi nshuro amazi yazanye ubukana burenze ubwo ari bwariteguwe. Kubera ubukana amazi yazanye na Gabi ubwazo cyase Gabions cyase uru rukuta rw'amabuye ruri mu mugezi na z'ubwazo zaragiye. Aha bigaragaza ahanini ubona ko biterwa n'ubukana amazi yari afite ko nk'igiye kura no kuri station ya meteo iri mu Kinigi cyangwa se bafatira ipimo by'imvura aho twageze kuri uwo munsi kuri milimetero zigera ku 103 kandi ubundi zidakunze kurenga 50 hafi 60 ntawo zagaze zigera kuri 60
ibyo rero bikwereka uburyo amazi ari menshi cyane. Ubugari bwa canalisation bayikora ntabwo ibi bintu byigeze bibaho, ntabwo byari byaragaragaye. Ariko muri iyi minsi habayeho igihe cy'imvura ikomeye izana amazi menshi, haba amazi aturutse mu birunga, haba n'ayanga mu giturage. Bigaragara rero ko iriya canalisation ari ntoya ugereranije n'ubugari amazi yari afite. Amazi yaraje kureko byabitaka nkurabona nko hano yari yashizeho, bari bashizeho hari harunze ibitaka byinshi, ariko kubera ko bitari byagakomeye amazi yaraje byoroshe ahita bitwara. Kirakira bintu nta kintu byatanze kubera yuko twabikoraga ari mu gihe cy'imvura. Iyi myuzure yabaye mu kwezi kwa gatanu no kwa gatandatu y'umwaka wa 2015. Uyu mwuzure wateje ingaruka zitandukanye haba ku baturage ubwabo ndetse no mu bikorwa remezo muri rusange. Ibiza byangirije ibintu byinshi cyane barakana hepfo ariko mu murenge wa Nyange. Iyo mazi iyo akajanye amazi ako kana kandi mu murenge wa Nyange gatoya kari kagiye kwiga. Cyane cyane by'umwihariko mu bikorwa remezo byangiritse hari ibitaro bya Kinigi. Amazi yagiyemo amafishi impapuro zose zaruzuye n'imiti barayimenye. Ubu kuvurwa byari ikibazo kuko abantu bose bahabwaga transfer yo kuja mu mujyi haruzuye. Ndakeka ibirayi byinshi byaramanutse bimwe abantu babibonaga hepfo bajaga kubitoragurira hepfo mu murenge wa Ntuza. Mu murenge wa Kimonyo hepfo iyo byagiye abantu barabibonye ibirayi, ibitunguru, ibintu byaratemye ku bwinshi. Kwangiriza ni imyaka byatwaye, bitwara imirima y'ibirayi, bitwara ndetse n'umunzu muwanje amazi yo yari yuzuye cyane, uretse ko twagize amahirwe turayapfumuraga ageze kugarambuka. Ingaruka cyane cyane zaranabonetse nk'uburwayi nk'uno mu rugo iwanjye bararwaye bitewe n'ibi biza binyurana mu misarane byose bikaduka bikamanuka. Ingaruka byangizeho yuko nta nzu ngira nk'aba ndi mu gasozi. Byari biri mu nzu nana kimwe nakuyemo. Nk'umuntu w'umuturage ahanini tuba dutunzwe n'ubuhinzi. Noneho wajya kureba ugasanga amazi imyaka arayitwaye. Ubwo ni ukuvuga ngo nk'imyaka wari ufite mu nzu niba wari ufite nk'ibishyimbo ukaba warabiteye byamara kugenda, ubwo igikurikiraho n'inzara nta kindi. Cy'amazi karaza gatembera mu nzu gatembana ibikoresho byose byo mu nzu. Amasafuriya, amasahane, ibyo kurya, ibyo twaryamagaho byose biragenda. Aba bahuye n'ibiza batishoboye bafashwa n'umurenge, byananira nabo bagafashwa n'akarere. Iyo ubukana bw'ibiza bwarenze akarere bitabaza minisiteri ifite mu nshingano zayo gutabara abagezweho n'ingaruka ziterwa n'ibiza. Abafashijwe bahawe ibikoresho bitandukanye harimo ibyo kuryamaho, ibyo kwiyorosa, ibyo mu gikoni ndetse n'iby'isuku. Barashima ubufasha bahawe. Ubufasha bwose muradufashije rwose, iby'ingenzi byo ibyangombwa tumaze kubibona. Bampaye amasafuriya, indobo, ibiringiti, imikeka n'udukoresho two kwifashisha mu rugo nk'amasahani n'ibikombe. Ndishimye cyane, ubu nari maze iminsi imbeho igiye kunyica ariko ubu ndishimye. Bampaye uburingiti n'icyo gutekamo, isafuriya, indobo n'udusahani n'udukombe. Nta kintu twaramuye, mbese amazi yuzuye mu nzu. Nababwira ko bakoze bagize neza, badufashije udusafuriya twari twaratembye tukaba tubonye utwo gutekamo. None barakoze rwose. Navuga ngo Imana ibahe umugisha mwinshi. Turashimye kuko iyo abaturage bacu bahuye n'ibiza nk'ibi ntibahite batabarwa, ubuzima bwabo burahungabana. Nawe uribaza kuryama umuntu atiyoroshe, umuntu ntabona icyo gutekamo, ntabona agakombe, ntabona iki, aba ari ibintu bigoye. Mu by'ukuri turabashimiye. Nubwo ariko baba bahuye n'ibiza bafashwa, ikiba kigenderewe cyane ni ugusaba abaturage gukumira ibiza bitaraba. Nyuma y'uko aya mazi rero aturuka mu birunga agaragaje ubukana bwateye imyuzure muri utu turere twa Musanze, Nyabihu na Burera, abaturage bagiriwe n'inama yo kudacika intege bagakora ibikorwa byo gukumira ibiza, abagomba kwimuka bakimuka, ndetse n'izindi ngamba zo kugabanya aya mazi nazo ngo zikaba zigomba gushyirwa mu bikorwa. Imicungire y'iriya myuzure irasaba inzego zose. Hari icyo umuturage asabwa, hari icyo midimari isabwa, hari icyo akarere gasabwa, hari n'icyo izindi nzego zifite mu nshingano zisabwa. Biriya bikimara kuba, twaricaye turebera hamwe icyakorwa kugira ngo haboneke igisubizo kirambye cyari amazi ava mu birunga. Mbere na mbere abaturage icyo baba basabwa cyangwa se icyo tubasaba
ni ukubungabunga imiyoboro y'amazi iba yarakozwe, birinda kujugunyamo imyanda, birinda kwangiza ibikorwa bitwara amazi, ni ukuvuga nka drainage cyangwa se imiyoboro y'amazi, kugira ngo ya mazi naza abashe kubona inzira ziyafasha gutambuka atabanje kurenga ya miyoboro yabigenewe. None twebwe nka Midimari kindi nanone ku ruhande rwacu muzi ko ku bijyanye n'imicungire y'ibiza, Midimari ni nk'umuhuzabikorwa cyangwa se coordinator, ni ukuvuga guhuza inzego zose hakarebwa icyakorwa. Ubwo rero icyarebwa imbere na mbere ni ukureba uburyo ziriya gabiyo cyangwa se buriya buryo bwari bwarakozwe bw'imiyoboro y'amazi ava mu birunga bwakongera gusubizwaho, ku buryo amazi igihe cyose azaza uko azaba angana kose nta kibazo azongera guteza. Yewe hongera kurebwa na cya kintu cyo kwimura abantu batuye ahantu amazi ashobora kubasanga ku buryo bworoheje. Turimo rero kureba uburyo dufatanyije na meteo, murabizi ko haje na radar, ni icyuma gipima gishobora no gutanga amakuru yizewe, ku buryo twareba cyangwa se twafata ingamba yo kubona ibipimo by'iteganya gihe, cyane cyane bya kare gace k'ibirunga, ku buryo imvura yose ihaguye ibasha kumenyekana. Yewe nubwo bitaba ijana ku ijana ariko bikaba nka 80, hari amakuru byafasha ku buryo abaturage bo hasi igihe cyose bamenye ko hari imvura iribuze kuva mu birunga, bahunga abantu bakaba bahavuye bakora ibindi bikorwa bituma ayo mazi mu gihe ari bumanuka atari buze kubateza ibibazo. Kandi ubu igihe tugiye kwinjiramo ntabwo ari igihe cy'imvura, ni igihe cy'izuba, tugiye gufata uyu mwanya tuwukoreshe ku buryo n'imvura izongera kuza guhera nko mu kwa cyenda hari ibizaba byaramaze gukorwa kugira ngo ikibazo kibashe kugabanuka, ubukana bw'iriya myuzure bubashe gufatirwa ingamba kandi zirambye. Mbere mu byo tuzakora mu gihe kirekire, twasanze ikintu cya mbere kigomba gukorwa hano ari ugukora umushinga. Muri uwo mushinga ibintu birimo by'ingenzi no gukora ku buryo ibiraro bihuza ino mihanda itandukanye bikorerwa inyigo ku buryo biba biri ku rwego, nubwo amazi yakuzura ariko nibura byatabitwara, nibura atakwanze ibyo bikorwa remezo, nibura atahagarika urujya n'uruza rw'abantu. Ubu ngubu RTD ikigo cy'igihugu gishinzwe gifite imihanda mu nshingano batangiye gukora ku biraro ku buryo nko mu kwezi kumwe inyigo yabyo bo bazaba izaba yarangiye. Hari ingamba zafashwe, hari imisozi ubona hano imbere, imisozi hari kufatanya n'umushinga RV ikorera mu kigo cy'igihugu cy'umutungo wa kamere, bakora amaterasi y'indinganire ndetse n'amaterasi ikora, ndetse n'umuganda w'abaturage wa buri kwezi tugerageza guproteja iyi misozi. Ikindi noneho aho aya mazi anyura aturutse mu birunga tukagerageza gukuramo ibyondo biba birimo kugira ngo n'ubundi inzira yayo iboneke. Birasaba ko inzego zafatanya kugira ngo kanalizasiyo iboneke, noneho amazi tuyahe inzira, dushireho ibiraro biyobora amazi kugira ngo ataza kubura hanyura agasakara mu nzu z'abaturage ndetse ngahangaha nk'uko mubibona. Gukumira ibiza bitaraba ni ryo banga ryo kwirinda ibiza cyangwa se kugabanya ingaruka byakagombye guteza, niyo byaba kwagura imigezi inyuramo amazi aturuka mu birunga no gukoramo ibikorwa bigabanya umuvuduko ayo mazi amanukana, bikaba ari ibikorwa bizifashishwa mu guhangana n'ibi biza by'imyuzure. Reka tubashimire mwabonye natwe mu kiganiro cya Minisiteri y'Imicungire y'Ibiza n'Impunzi. Mwiboneye ubukana ibiza bishobora kugira n'ingaruka bishobora kugira, yaba ku bantu ubwabo, yaba ku byabo, ndetse no ku bikorwa remezo. Reka rero tubibutse ko mugomba gukurikiza inama mugirwa kugira ngo mube mwakumira ibiza hakiri kare. Ibiza rega birakumirwa kandi birashoboka cyane. Reka tubibutse ko ku bindi bisobanuro mushobora guhamagara nimero 170 ya Midimari itishyurwa mukabaza ikibazo. Naho mu kiganiro cy'ubutaha twongeye kubifuriza ibihe byiza.